Kubera yuko ubuzima ni gatebe gatoki, ntawuzi ejo aho buzirageze, ni nk'uko ntawamenya isaha yo kutakwiba igihe izagerera. Si byose, ubuzima ni gatebe gatoki, hasi hejuru. Uwari ukize uyu munsi ejo aba yakinnye, uwari ukennye none ejo aba yakize, uwari ukize none ejo ashobora gukena. Urumva? Ahubwo noneho ziriya nimero ufite muri telefone yawe ntukihutire gusiba, kuko iriya nimero ubona yuko nta kimaze, iriya nimero uvuga ngo nta kintu na giti kumariye, bitewe n'igihe urimo. Kumva ko nimero nta kimaze utunze muri fone, kumva wanakwihutira kuyisiba bitewe na sitarabo z'ubuzima uherereyemo. Sibyo? Wigisiba igihe uzahanuka hasi, iriya nimero uvuga ngo nta kimaze, nyirayo niwe uzakujyana ahantu ujya gukora ikiyede. Nuba waramaze kuyisiba se uzakorera hehe? Kanda subscribe, share, comment kuri Ras Giseke TV Show, tugendane. Twagiye se?